そうだ、ね、もう設定は来るでですか。うじこ、うるりんぐるもるらんじゅったら、もう設定は来る。うざがしゃかべれはの。はのあじゃがそい。カリカンバイコがしゃつけざ、あいこなにねかまりんがりんごくんのきげんでしょくる。かわからじにべらま、もみれまぶじゃ。nyokunyenda kubyara yafasha amazi yoje gitanga aragibata mucubira mu mazi ngo gaki nsekunshire mabuja foka se komeza uvumbura ibyuvumbura ngo nabye nyine byo mubwire se kubikubwika wuce ndavuze ngo vuga se anze kwibona ari intembere kwa mbikubwiye none re ibintu nkore shobora kuvuga uwo munwa wawe vuga nyine yahise agenda nabwo yinjiye mu ninde ni kashema kanishi kahise nse mabuja nse kubwira komeza uvuga ibyo wari uri kuvuga ni ibyo navugaga byonyine tuzongera n'umusore arimo kuvuga utyo fashe nakomereza mereza komereza ku buryo uko umuntu azira umunwa wiwe usa mpuye iki kamata amahise ashyuha shenero shaka icyanda Ndakwinginze hano. Ndakwinginze mbabarira. Ntaja mushaka kuvugana nawe. Ntabwo nari mbanye ndagaze. Ndari mbabarira ntabwo. Mvira ibyo wanyu bamure simbizi. Ndakwinginze mbabara bebe. Shana ndakubye ba. Mbabarira. Mvira ndiko mbabarira. Bebe mbabarira. Bebe ndagukunda mbabarira ndakwinginze. Ese bankuraga kuriya kugira ngo ubakunde banyandagaze. Bangire rubebe. Bebe. Bebe mbabarira. Bebe ndagukunda. Thank you, baby. Thank you. Niko mama, nibiki wakoze? Bakubwiye ko nakoze ibiki? Ndavuze ngo nibiki wakoze? Ariko kuri kumbwira ngo ndi murumuna wawe. Mama, ntega amatwi unyumve. Ibyo ngiye kukubwira ubishyire mu matwi yawe, ubyumve neza bikwinjiremo. Mama, uriya muhungu n'ubuzima bwanjye. Ikindi kandi natandongora ntabwo ariwe uzanyirongorera. Shane, Debora, ufite ikibazo cy'uko mbona wigunze. Nizumva naba nkubeshya. Ntabwo mbeshya. Debora, tekereza neza. Une fois. Nizumva naba narayitewe nanze. Ok. Debora, ibyo tubyihore. Inda yaba ari iyanjye yaba atari iyanjye igomba kuvamo. Ugomba icyo ngicyo ari cyo gisubizo cyiza.
Nta kibazo mfite. Debora, uko ndiho umeze nk'umuntu ufite ibibazo byinshi. Wambwiye. Nk'uko nabikubwiye. Nta kibazo mfite. Nta kibazo ufite? Okay. Amakuru yacu twaraho gato. Uke uke. Amakuru yawe se wowe? Amakuru yanjye ni meza ariko maze iminsi ndwaye. Kutatubwise ngo tukugereho. Numvaga ko uyu munsi nde unyura ahangaha. Amakuru y'abana se ko mbona. Mama, uriya muhungu n'ubuzima bwanjye. Ikindi kandi natandongora ntabwo ari uzanyirongorera. Urabimbwiye ndabyibuka. Umukobwa wanjye Chanel icyakwereka amagambo yabwiye ntabwo wabyumva. Ni ukuvuga ko asigaye agusuzugura? Ni ugushaka icyo twakora? Zamu. Karamu. Ngwino hano. Ariko ubutekereze iki? Ni gusigaye umpata iki cyane niyo mpamvu nsigaye ninya kuvuga nawe umwanya munini. Nese ntabwo ukubita sukura amafuti yawe. Ariko mabuja uzushye wankubise ejo bundi burya mura ndwibuka. Ubundi se uguri gutekereza iki? Siko ni umunsi wampombeje inyama. Ndakubaza uguri gutekereza iki? Icyo ntekereza ni urushye wankubise. Mabuza burana n'amuhute ubwo ngiye naje nkubwira inkuru zingira mu maro zigufite umumaro nkubwira amakuru y'imvaho y'ibyabaye uziko n'abanyamakuru bavuga amakuru abihemberwa none wowe ngiye ndabivuga ukankubita ariko sibura wabonye ngukubitira ubusa si ukubera amafuti yawe wowe wambwira kuri uko ariko ukumva ko ntakukubita ubundi ni ko wankubisa hari n'andi makuru mba mfite ariko ntabwo nakwirirwa mbivuga ariko azanawe ntukajya urakazwa n'ubusa ariko mabuza burana n'ubusa n'ubwandakaje Asuko wowe warubonye utahemutse nka basi mbabara si byo mbyere gukomeza gukora akazi Asuko nakwabara gutyo gusa nyine cyakuzunguriye njye nakwabara nguriye nka byinshi nyine ndaza kukukorera byera ariko ngahumbwira mbese ni ibiki wumvise ahubwo niwe wumva ibyo ngibyo ahubwo hari andi makuru mfite hari umugabo ujya ukunda kuza ni umugabo rwose ubona kuza ufite inda ntagameze nka kaka nako urongeye ntagameze nka shema ubona rwose ari umugabo umeze neza ukuntu iyo waje we na mama wawe baba bicaye nkumva barimo barashushura bavuga amakuru ngo baravuga shanera ariko biba bivuga nyine nk'uko wumva radio yashizemo amabuye kuko nivuga bicikagurika kuko mba ndi kure nabyumva neza ariko icyo numvishe niko numvaga ngo buriya ngo mbona namukunda niba bavuga gukunda ngo ntanazitanga ni ibyo ntabwo mbizi rero nuko ma komande azabikurikirana neza kuko azanisho nyinshi mva rero nkubwire zawe sinkwemere byeri ndayikugurira ariko ukurikirane buri kana kari ko kose kandi ubimbwire kose kandi nambabarire kuba naragukubise ariko ngo byeri zizabe byiza ngo zizabe byiri no hari imwe y'amande
niyo yindi nyine kwita numva cyo mubwiye n'icyo Hari icyo nashaka kukubwira. Ni igiki? Mbwira. Nda. Mungu iki? Utwite. Ugize ngo iki? Ngo uratwite Debo? Uribuka amagambo papa wawe ejo bundi yambwiriye hano? Uracyayibuka? Genda kubambe ko gese nshaka gukomeza kubana n'indaya. Ngo se nukumbwiye. Niko mvuze. Rwe wakamfashije. Debo, ntabwo wigeze ukenera ubufasha bwanjye. Kuko iyo uza kubukenera, ntabwo wari kuba warakoze ibi byose. Sheri, wewe ntuhangayike. Njye mfite ubushobozi bwo kuba natunga n'abagore barenga 10. Ya. Urashaka kumbwira ko nta mugore ufite rero? Yes. Aho, nta mugore mfite kabisa. Kandi ndakubwiza ukuri. Ni ukuri kandi. Kubireke Sheri. Kuki wizera utinze? Ugomba kunyizera nk'uko nanjye nakwizeye. Uwa kubuwe ntabwo urebe ukuntu nakwizeye byonyine, aho numva ari wewe uri aha ngaha. Kandi byizere pe. Mbyizere. Nukuri. Ndahera. Usingiye ko nakwizeye. Hari icyo wampaye se? Cana na kimwe. Nyizera nk'uko nakwizeye pe. Nukuri nta mugore wundi mfite. Ok. So. Urabyizeye. Nta kibazo. Bizo. Bo. Nakura nyihanganira akanya gatoya. Ndaje. Kana ko gatoya to. Ugihe. Ndahita ngaruka. Sibyo. Urasigaye hano. Ikibazo. Akanya gatoya. Ta. Umva umbwira agakobwa. Ninde ubwira ngo ni agakobwa? None sugara undetse. Ndakwiyamye ku mugabo wanjye. Ngo umugabo wawe? Niba ari umugabo uzamushyiraho icyapa kivuga ko ari umugabo wawe. Icyo mfa nuko wabyumvishije. Nongere nsubiremo. Ndakwiyamye ku mugabo wanjye. Nikimenyimenye nkita umwana kuza kumbwira ngo uratwite wowe nje ntago ndi docteur namba urukumva ikindi kandi niba mutazi gufata abagabo banyu neza ntimukajye muza gukesha abantu Wiri, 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 mama.
ariko mama hari ikintu ugomba gutekerezaho ariko se ubu ntabwo washaka umukozi wunganira zamu koko kureba akazi ko muri uru rugo ari njye ubigenderamo nabitekerezaga kuko zamu aravunika ngaho kuri gate ngaho imirimo yo mu rugo usanga zose ni njye ubagira zose niyo mpamvu ntaka akazi maze guca muri supermarket Ruganzu araza kuza hano ngo nde Ruganzu ari buze kuza hano ndagira ngo turebe ikintu tumutunganyiriza ariko mama nzakubwire ryari ngereze hehe he Ruganzu wo Ruganzu umva nkubwire mama ubu ngubu ubona nditungo wagurisha ukubonye he mu Rwanda hose ninge mukobwa ugomba kubana na Ruganzu mama ndarambiwe ndarambiwe reka rezukire wagenda waje ngwina tutunganyiriza Ruganzu agiye kuza hano ni haha ndarasa ubundi rero Ruganzu icyo twagutumiriye twagira ngo tubwize ukuri imba ko ushaka gukora mariage uze ndakumva nkuko namye kubibabwira niteguye rwose ahubwo mfite akabazo k'amatsiko Shanira yaba yarabyemeye niko he nse wabonye hehe umwana asuzukura ababyeyi sikuru umwana koko yarabyemeye harya ntiwambwiye ko uwo mwoko bw'abami aha uzabaza bakuru bazakubwira kera bashakanaga nta numwe wabaguziranye n'undi nta numwe nta kibazo rwose ahako nanone ntimwirengagize ko ibihe byahindutse ariko umuco ntiwahindutse ese umuco warahindutse so muze njyewe nditeguye ntumva igisigaye ikibazo cyose mwagera mwambwira ikibazo wowe ni inkwano usiga inkwano maze ntugire ikibazo cy'inkwano rwose ikibazo cy'inkwano tuvugane neza kugira ni inkwano niba nta kibazo gihari nariteguye bihagije isige wowe nta kibazo turavugana uburyo bwo kwitanga cyangwa se n'uburyo nayisiga mwe nta kibazo ibyo turabivugana rwose je ibintu byose nimo ndakubwira nacyo na kimwe uri mu rungu byose uri murashyira hanga hanze hanze nacyo nuri kumva nuko ari ibipfu ibipfu gute Debora kuko bipfuye nje ndimo ndakubwira nabonye umu docteur ugomba gukurira miyonda ibintu bikajya mu buryo nakintu kigoye kirimo Debora reka inda bayikuremo ibintu birangire bive mu nzira ariko da ukeka ko ndimarangiye kuburyo nakwica umuntu okay hejuru yuko utari kunyumva urumva ndagira ngo nkubwire ko noneho njyewe Alex ntabwo ndi tayari yo kwitwa papa w'umwana hariya ngo mama mwaradukunze turi umwe nawe kabiri mama mushaka wakubona ugenda gusa yagira ngo uri umuntu muzima kandi uri inzoka ihinduranya amabara ndatsinda igisimba wumva wibagiwe tu nushaka kugenda uje mu ishyamba cyangwa hehe ushakisha handi mazina y'ibindi bisimba byose usi usubishyire muri nepa nana kimwe kinje urumva kurugutura amatwi nkubwire ibyo birande birakureba ntago bindeba njewe urumva ke sa none menye ibyo nandi menye cyane nahimo eh wowe tu uyirwanye ha sawa karitasi mura nanya cyese
kukubona muri iyi nzu. Meza nkana kweli. Umva, dore fata n'imyenda yawe. Enda. Fata. Enda. Soka, soka, ndira kuri ikirasho. Genda uzingire hirya. Hosh. Soka. Soka uzingira hanze. Mugize. Ndakuhengere. Dakura. Soka. Nyirahana debu. Babaira. Genda yo guhangana na kuko. Ntabwo ninda rero nanyuze aha ngaha kugira ngo uyu amafaranga ndimo kujya mwitegura kuko ikomeza igende neza dore ngiye check nabateguriye turakomeza rwose ubu gahunda z'ubukwe ziratangiye turakomeza tuzitegure reka rero ngende kubera ko hari izindi gahunda ngiye gukemura turakoma tuvugana kuri telefone ariko mutaragenda mbabaza abantu muzazana mu gusaba no gukwa wenda baba nk'ijana cyangwa muzarenzaho wowe mama ntugire ikibazo rwose ku bijyanye n'abantu nzazana ntugire ikibazo cyo kubakira cyangwa se ikindi kibazo kiba cyane gikemura nta kibazo ariko nk'umubyeyi nagira impungenge kugira ngo tutagira ikibazo ibyo ni ibintu byoroshye cyane nzabikemura so reka rero ngende kubera ko ufite izindi gahunda ushaka gukemura uratuvugana kuri telefone kugira ngo gahunda zikoreshe kugenda neza ariko rero utaragenda ntabwo mwatwemereye amatente ku kibazo cy'amatente witondabereza witondabereza rwose araba bagezeho murakoze cyane umunsi mwiza pe reka ngende rero reka murakoze cyane Sheri karame ko mbona bitoroshye kuko tuzatungutsa gute ko dushaka kubana na mama wawe uri hariya Sheri uretse na mama na muzesa muri hariya ntago yoroshye kuko burya mama akora icyo muzesa yemeje wende muzesa musa nuwe ni umusaza uvindimwe na papa akosheri Yes. Ufite ikindi gitekerezo. Ni kihe? Sheri. Waneye inda. Wari igihe mama byashira biriya byose. Shenera. Mu by'ukuri. Mbona mama wawe. Ashobora no kukuvutsa ubuzima. Aramutse bimenye gusa icyo wari ukoze icyo ni cyiza icyo gitekerezo Sheri twashaka ahantu twigira tukazagaruka byararangiye